Boss yaranabikoze neza, yaranje ntiyaryamye mpaka bibonetse. Cyane rwose. Ariko jyewe nagize gutya mu byo niriwemo, buriya nkunda kuryama, nararyamye. Ubwo nabonye ko tutagikoze ndiryamira, mbyuka nka saa 7. Buriya nkunda ibitotsi cyane, ariko nkabona abantu banyohereza amajwi y'abanyamakuru bavuga bati: "Urumva Rayon Sport ntabwo yatwara igikombe, ntiyatsinda APR." Data Kuko we, cyakora nawe Umva nari ntegereje ko icyo kintu Umva se, urakimbaza. ntiyatsinda APR kubera ko ntibanganya budget. Ibyo ngibyo mpita mbibonamo hari ibintu bibiri. Urumva, Nahise uretse numirwa. winca mu ijambo, hari ibintu bibiri: either ni propaganda ubuyobozi bwa Rayon buba bwakoresheje kugira ngo abafana, kuko abafana ba Rayon, nigeze kuvuga ngo igice kinini cy'abafana ba Rayon ntibitekerereza, bagendera mu byo Cyakora babwiwe. kabisa. Ndabivugisha ukuri. Kuko nanjye ariko ibyo bintu uri kuvuga ariko nabitekereje. Urumva Ni ukuri. Reka bategereza ibyo badukuyemo twebwe kuri radiyo cyangwa ibyo umuyobozi wabo yavuze. Niyo mpamvu abafana ba Rayon, iyo babwiye ngo FERWAFA yakoze désignation, yashyizeho n'umusifuzi nyuma y'uko mwamwanze, ntabwo ntabajya kwishishoriza bavuga ati: "Ese ubu ntabwo ari komite?" Bari icyo kintu Tadeyo namugaye. Tadeyo, za mvuru zo mu Bugesera sinzazimubabarira ku giti cyanjye nk'umuyobozi w'ikipe. Irarangaje, ntabwo ari iya perezida. Oya, yanditse ibaruwa nayo yamukozeho, ujya unabimenye biba bivuga ngo abasaza bamuhiritse. Abasaza baguhirika se gute inzego zikureba? Ariko inzego ziravuga ziti: "Umuntu ugumura public, abantu bakajya guterana amabuye no Iyo ni iturufu ikomeye kuri adversaire. Cyane, kuko iyo ufashe ibaruwa uri perezida wa Rayon, Rayon ifite abafana basaga miliyoni 5, kandi kuti FERWAFA ntidushaka umusifuzi uyu n'uyu, wamaze kumenya ko désignation yabaye, kuko umusifuzi ntavuze izina, kuko muri ino minsi mbona ntacyo ntwaye, nta no kusifura neza. Mu minsi ishize aba muri otani nibwo namugiragaho ikibazo, ariko ubu ari gukora akazi, kuko yakuye ibibanga kuvuga ati: "Dore tumaze gukora désignation, match yanyu ifite kanaka." Ugakurikira ugasanga kanaka ntiwacyo ntiwamu-influençaho, ugahita wandika ibaruwa ugashishimura vuba vuba uri perezida w'ikipe, bigiramo inama n'abo banyamakuru nyine, ati: "Wowe bivuye gutya, tuba tuzahita tujya mu kwatsa umuriro." Ni cyane. Kubera ko uzi neza ko mu bantu uyoboye 70 nibura ntabwo bazitekerereza. Abo bafana bazaza kuri stade Bo bazaza bazi ko ari uwo nk'ivanjiri. musifuzi rwose adafite ubutabera. Icyo rero wari uvuze, hari komite ishobora kugira itya ikavuga ngo: "Twebwe nta résultat tuzabona, twinyuzemo, twarokise nabi, twazanye ibihuhwe, twirukanye abatoza barimo batsinda, tuzana undi udafite n'ibyangombwa, utararangizanyije neza n'ikipe ye, twari twirukanye undi twizaniye, cyangwa se twamvangiye muri nka nkuriya Fahami ya Lotfi." Urumva bakaza ibyo byose babireba, Bashaka gupfukirana bagahita bavuga bati: "Ese amakosa." biza kugira ngo abafana, ko abafana bacu bagendera mu kigare, bagendera mu bayoba mu kigare, buryo bworoshye." Areji, uri umuhanga Uwajya rwose. muri media cyangwa se tugakoresha abapartenaires bacu, abasangirangendo, tukagaragaza uburyo ki ikipe idashobora gutsinda APR. Cyane. Mu minsi ishize Ngo haje gutsinda campaign APR atari ngo kubera ko batari ku igitangaza, rwego gutsinda Rayon. Kubera ko Gutsinda ngo Rayon batari ku atari rwego, igitangaza. ngo kuba batari ku rwego rumwe ngo rw'ubutunzi, sicyo bavuga ngo mikoro, siko bavuga? Niko bavuga. Impamvu babivuga ni uko hari n'iturufu bari bazanye mu kibuga mu minsi ishize ipfubira mu nzira, yo kuvuga ko FERWAFA ibanga, Cyane. ko ngo ibashyiraho abasifuzi, bakaza gusanga ahubwo abasifuzi baza ni abayo, babizi neza. Noneho iyo ntuze yo kuvuga ko FERWAFA ibatsindishije irabuze, iyo kuvuga ko eto ya ategura Rayon babona ntizarya, Impamvu bagakuka, bagasanga wenda itari i Burayi, ntahari, ntari muri circuit APR yamuvuze ko yatakibamo, bakaba bati: "Nidukomeza kubivuga bizagaragara ko uyu nguyu ari urwitwazo." Ahantu natinyiye reje, naciye mu ijambo, ni uko Noneho iyo Regis kibaye- abanza Uretse asoze. gato mwunganire, ahantu natinyiye njye nyumva ibyo bintu, nahise ntekereza ko derby buri minsi 15. Iminsi yagiye. Iminsi yagiye, noneho mpita mbona ni integuza ku bafana b'ikipe ya Rayon Sport mu gihe Ni ukubura batsindwa. umusaruro. Ntabwo rirabura iminsi ingahe ku cy'amahoro? Mu gihe batsindwa, abafana ntibazabigiraho tuzatangira ikibazo. Yego, nibyo nakubwiraga. Urumva niba uzanye iturufu ya mbere ukirirwa uvuga ko FERWAFA yanga Rayon, ukazabona biragoye, abantu ntibazayemera, abantu bazishishuriza bavune bati: "Yaguze abakiriya, ko yaguze abakinnyi Rayon, Se mu ikabona kwezi amafaranga kwa ya mbere- RNIT." Mu kwezi kwa mbere baguze abakinnyi 9, 10. Kandi Noneho abantu yabuguze, bakavuga yabaguze. bati mu kanya bakumva ko badahembwa neza, hari abadakora imyitozo, nuko nabonye batangiye kugaruka nka wa mucuti wa umwe tukuzi. Kwizera yaragarutse. Ariko urumva ko yamaze iminsi yicaye. Buriya football ni uguhozaho, urabizi. Hari akantu kapfungutse. Cyane rwose, None iki concentration kintu iratakara. ukareba ukavuga ati abantu bazavuma, ukicarira abantu n'abahanga n'abacurabwenge, ukavuga uti: "Ariko abantu nimvuga ko FERWAFA itwanga, nta décision n'imwe ya arbitrage uno mwaka turahura nayo itukasa, nta kibazo na kimwe turagira, nta mukinnyi turazana ngo fédération yange kumuduha," abantu ntabwo baza kubyemereza kubona ko. Turimo kuyobya amarari, iyo turufu bakaba bayishyize. Hari igihe uba ufite iturufu urimo gukina nk'amakarita, ukavuga ati: "Iyi ngiyi ni inyisheta niba ari wa pili", mu gihe wayitatu na wayine na bwana na sept bitaraza byayirya. Ukahita uvuga uti: "Reka nshore nganda yine cyangwa butuyu, ndebe uko cyifashe." Amakarita ni uko ari gukinwa rwose. Noneho icyo gihe bakavuga ati: "Iyi ntishoboka." Bakavuga ati: "Ese ko twagiye turisha iturufu ko Eto ari we uvangira Rayon, ko twabeshye ko ari inshuti ya Tadeyusi, ubu turabeshya iki? Kandi ko Murenzi turi kumwe, Tadeyo yari yaratushyize pembeni, ko twanze ko tumugurishaho abakinnyi ngo turye amafaranga, twari duhanganye. None se uyu we ko ari umupampe wacu, biragenda bite?" Bati: "Rero Turamurokora izina rye. Ntituri buvuge ko turarokora. akoreshwa, ntituri buvuge ko agambanira ikipe kandi ayirimo, hari abakorana n'abakeba." Iyo ati: "Twaba tumuhemukiye kandi ari umusangirangendo." Ikiba gisigaye rero ni ugushaka indi turufu. Iturufu yashyizwe hasi ni iturufu yiswe ubutunzi butangana. Butangana. Ndakwibutsa ko Ibyo bintu imyaka n'imyaka Rayon Sport ihura Rayon na Sport APR. kuva yashingwa, nta APR kuva yabaho, nta na rimwe Rayon Sport igeze iba hejuru y'ubushobozi mu mikoro ya APR. Ndabeshya, Sami? Ntabwo byari byabo. Sinatekereza ko bizaba vuba aha ngaha byaba, kuko Rayon Sport ni ikipe ifite abafana ushobora gukoreraho ubucuruzi. Icyo nicyo kintu yabuze. Turuna. Icyo nicyo Ariko yabuze. byazagora. APR cyitwa APR kiriho igishingiye kuri RDF, ntabwo byazagorana mu nzira uyo ari yo yose kugira ngo Rayon Sport ibeho irusha. Bije ikipe ya Rayon Sport irushwa n'ikipe ya Rayon Sport. Yego, APR. Bisobanuye iki rero? Uramutse ugendeye muri iyo myumvire iciriritse, ariko ibijyanye na propaganda y'igihe gito kugira ngo abantu basunike iminsi, wavuga ko wakwanzura ko Rayon Sport itazigera itsinda APR. Or sibyo. Abantu baravuga. Rayon Sport kuva nabaho nayimenya na APR, ubwo noneho mu gihe cyazo zombi ziriho, ziri APR itsindwa na Rayon bitari rimwe. Hano aho yanyagiye bine, hano aho yigeze kunyagira bitanu, wari ubizi? Nanjye mutoya kuri wowe, ibyo ndabizi. Yinyagiye bitanu, match ishobora kuba yari iya gicuti, ndibuka Gatete Kasirye. atsinda. Ndamwibuka batsinda nire bayitsinze Ababizi bitatu. yibuka neza amaze kunyagira APR bitanu. Bivugwa, sinzi impamvu nyirizina, hari igihe cyabayeho cy'umwijima, genda byemera umupira wacu. Raoul Rushungu bahise bamuha amasaha yo kuba avuye ku butaka bw'u Rwanda, aherekezwa n'uwitwa Mufora w'umureyo w'umudemob, niba atari muri retired, si ubwo aho ngaho reka nifate, ariko yabayeho umusirikare, yabaga muri roketi, ni umwe mu bamuherekeje kugira ngo ave mu Rwanda. Abavugaga icyo gihe, nta bushobozi bwo kwishishoza nari mfite bwo kwicukumburira, bavuga ko azize ko anyage nyamukandagira bitanu. Ayikubise akanyabu. Ko asuzugura. Nyuma yigeze kwitera bine hano ku Mahoro. 4-1, kimwe cya Karekezi Olivier, ndabyibuka ku cy'umutwe, match irimo irangira. Ariko iminota 15 Raoul Rushungu yarayirangije apfundikanya. Raoul yakaga amafaranga abaturage witwa Banziza, uno mutara mucuti wawe Gasogi, bande ba Ruhoto, umuntu wese yamugera akamubwira ati: "Turi gutegura match, wampaye icuma." Nuko bateguraga. Nta budget yari ihari ya danger. Rayon Sport yo N'ikimenyimenyi bajya gukora iyo match batsinda APR 4, bakayitwara igikombe cya shampiyona. Kuko bageze ku munsi wa nyuma, APR isabwa kunganya, Rayon isabwa gutsinda mu Mahoro, igikombe giparitse hariya, ariyo match isoza. Rayon Sport kugira ngo ikore rokare byayisabye umupadiri wabaga hehe, ni wayoboraga seminari, ntazi ari iyihe, ino seminari yo mu Bwana niba ari hehe, yari umupadiri w'umureyo. Aravuga ati: "Iyo kipe muyizane muyibike hano, ikorere mu kigo." Niyo rokare baza kujya mu kigo cya segonderi. Ati: "Yitegurire hano." Ni uwo mupadiri wayigobotse ku cyitwa Ihafatire umugisha. ku cyitwa rokare. Wumva ukuntu ariko baraje batandika APR. Rayon Sport. Rayon Sport yaba Bobo Tarabama. Rayon Sport. Hanyuma binyabika bibiri. Gacinya Chance Denis atarasaza, ariko nkoresha n'ubundi ntashaje, ariko ndavuga muri context, burya imyaka uko igenda amayeri agenda Muri contexte y'amayeri. Kuko Gacinya igihe yararyanaga nawe, ubona yiyaminiya yatsinze Ba Faustin nyamukandagira bameze mu neza muri kibuga Rayon kugeza aho amatara azima. Ku giti cyanjye nemeza ko APR yayazimije i Rubavu, ariko bo bakavuga ko ari technique yabayeho, abandi bakavuga ko ari tegori wabipanze Rayon Sport cyangwa na imeze neza, kamarade. yaba Pierre Ndavuga ba mu myumvire Mansari yanjye bakimeze neza. Mu myumvire yanjye numva ari APR yabikoze, itari nka APR yo mu kibuga, ariko abantu bayo mu Abafana nyungu bayo zayo, bakavuga bati, kuko ibi yagiye si kurya kubyemera. ibitego bitigeze bibaho. Nari ndi hari i Rubavu, nari mbibereye ku itara. Ah, iriya Rayon Sport yari mbi cyane. Na Karekezi niwe wayitozaga. Rayon Sport y'umusaza bita Yari ifite retired itabasha siri, yari mbi retired cyane. wa Yezu Jean Fidele, yatanditse APR inshuro eshatu yikurikiranya, ayitwaramo igikombe cy'Amahoro, ayikubita kuri Super Cup, ayikorera ibidakorwa. Cyane. Ayirusha abafana ba APR bakajya bava i Huye kuri stade barira, banakubitwa, abataramu b'i Nyanza bagenda babadiha umugenda. Ntabwo twabibonye? Twarabibonye. Icyo bisobanuye ni iki? Ntabwo amafaranga ya APR kuba iyarusha Rayon ari uko bisobanuye ko APR leta yatsinda APR, Oya, ahubwo mu rwego rwo kugaragaza ubushobozi buke, kumweretse abayobozi bagiye babaho bakomeye. Ubwo nuko tutavuze amazina y'abayobozi, tukivugira abatoza n'ikipe zagiye zitsinda APR muri iyo nyina za Rayon. Ariko icyo cyabiye bishatse gusobanura ni ukuvuga ngo icyo gihe Rayon Sport yabaga iyobowe n'abantu bashyira ibintu ku murongo ako kanya kuri icyo Ekipe gihe. Bakavuga bati tugomba iki, tugomba kukuburandika. Akaba yari umuntu ujyanye n'igihe cy'icyo cyari gihari, akagira ama stratégie. Gacinya yagezeho arokita muri APR ibintu bitigeze bibaho. Umukinnyi akagerageza kuganiriza umukinnyi, akemera ko ahantu yarerewe kwa se na nyina, niko nabyita, ntacyo yimwe, ariko akamwica mu bwonko, akamuzana muri APR wambe muri Rayon. Abo rero Yakoze ibitanga, ni nawe uheruka kubikora rwose. Ritadi rero yatsinze iyo kipe ya APR. Uzi ko yayitsinze n'aba basaza bose twita ngo abaherwe, ababyeyi n'abanyemari n'ibindi mu tubyiniro, kubatazira baratereranye ikipe, ahubwo baba mu mugongo bayikura ngo igwe hasi. Akayikubita Ariko rwose. ntiyemeje yikuje gukubita gatatu. Yarayitsinze Rero abantu barimo rwose. gushaka amayeri n'imvugo zo kugoreka kugira ngo bagaragaze uburyo komite nta kibazo. Komite ya Rayon nishaka umusaruro, abafana namwe muyishyireho pressure, ihembe ku gihe, bakore marokare bikwiye, bazana ibintu byose, bakore ibikwiye, ubundi batware ibikombe. Ariko mureke imvugo zo kuvuga ngo amafaranga. Oya, ari ibyo amafaranga ntiyacaho Polisi, kuko Polisi yikubye kenshi muri budget n'ibindi n'izindi n'izindi. Ari ibyo tukurikije amakipe, hari amakipe nk'izi za Kiyovu zaba ziri mu myanya mibi ukurikije budget bari Cyane. bafite Ukurikije batangiriye. budget byo ntago Abafana ariko ba Rayon, jyewe mbashimira ikintu kimwe: mwamaze kwemera kuyobywa. Mukomeze muyobe, nta kibazo. Barabyemeye. Kera bajyaga bavuga ngo Ibyo byo nawe nimaze kubibona hari imvugo pe. yacitse bavuga ngo Bajya abantu kubivuga babana kugira ngo urababeshye. ngo abantu babana n'ubumuga. Igice iki ni icy'abafana ba Rayon babana n'ubuyobe Cyane rwose. bashyirwamo n'abantu kandi Erega bakabyemera. ukuntu bitereye, bashaka umuntu ubabwira ngo Rayon Sport ni ekipe bigenze gutya, Ferwafa iratwanga, niba bahuye n'ikibazo cyahari ingingo itinze kugikemura, ukumva nyine ni ubu buzima biberamo. Ariko mwagerageje mukarebesha amaso. Kandi bari impamvu babeshya, none se Ferwafa yabibanga ngo ikanga ibya hari ingingo? Ferwafa yiza kubibanga na Premier League ntabwo iba yarateye mpaga Gasogi. Yari kureba ingingo muri za baruwa y'amasaha, bakabona biragongana. Cyane rwose. Match Ntabwo yari kwitera impaka. Abantu rero mwiyobywa rwo mwuka byaramwe, mureke abibereye muri business zabo bazikore n'ikipe, ariko namwe mujijuke mo somehow. Ariko rero hari akandi kantu nabonyemo aho ngaho reje, ni ukuvuga ngo iyi komite ya Rayon Sport iriho ifite icyo, ifite amezi 3 ubu hasigaye ukwezi Bashaka kumwe. bazayihe n'imyaka Buretse gatoya, iyi komite iriho iyobowe na Murenzi, urabona amezi 3 nashira, n'ubundi sezi irangiye, hazajyaho ubuyobozi bundi bwa manda ndende. Ariko nayo ishobora kugumaho. Icyo rero nicyo bari kurwana nacyo. Hey. Ni ukugira ngo abo Kurwana bantu nacyo. bazisangamo aho Reka hantu nkubwire, n'ubundi. uyu munsi Ariko Murenzi atwaye icy'Amahoro, agafata umwanya wa kabiri muri shampiyona, Icyo nicyo ubu cyabimuhesha. wamuveba Icyo koko? nicyo cyabimuhesha. None se yakwikonsantiye aho ngaho n'abo bantu? Kuko hari igihe umuntu ashobora no kwipanga akazi, reka mvuge gutyo, aramutse bibaye gutyo ko nawe bimugaruka, bikanatuma abantu bamucishamo ijisho, yakuyaranje akabuza abo bantu, akavuga ati: "Mwoka byaramwe, mureke twe turi concentré, turi mu bikombe." Abo bantu Mwishaka mwaretse. Nabirahira ko Murenzi, uko ndi kubibona, ko nabonye phase retour yagenze, abakinnyi baguzwe, aho Rayon Sport bigeze ubu, nabirahira ko Murenzi atafite imbaraga zo kuvuga ibyo bintu. Oya, Kuri abo ndavuga bantu. we akavuga ati: "Gende mu kazi kose." Kuri abo bantu Mundeke hari nkore. abantu adafite uburenganzira. Mundeke nkore. Hari abantu adafite iryo jambo ryo kubabwira, iryo uvuze ryo kubabwira ngo muwe mundetse, kuko hari abantu atashyira ku ruhande nonaha. Ariko nibyo neza nkubwira, nahoze mvuga hari ikijambo nakubwiye ngo kwambarira ku mufunzo, kwanga kwivuza neza ngo ukire, ugakomeza wambarira ku kisebe. Nibyo byabaye mu makipe. Nahoze nkubwira nka APR, abapampe ahantu bari bayigeze. Kubera iki bazanye abantu batamenyerewe? Urazanye abasivile badafite imirimo iri technique, ubateretse aho ngaho mu ikipe, baraza kunywera itabi ku kibuga, abandi bari aho ngaho. Ntabwo bibaho, ntabwo bibaho rwose. Ubwo rero jye nuko cyo nabivugagaho. Wenda abantu bamwe tuzajya tugenda tubapangurura, kuko nk'ubu nk'abasaza baza nsobanura ibintu by'abasaza hano, abantu benshi ntabwo babyemeraga. Nararaga ntukwa, ariko nkaba nzi kubera ko Oya, kuva ndikumviye iyo uvuga ikintu nkaba imbere yawe cy'ukuri kikumurikira, narabiruzi, nkavuga ubivuga nti uko ubibona. Ikibazo ni iki gihe, kuko abasaza bose ndabazi. Cyane. Ndabazi bihagije. Hari abasaza nzi Rayon Sport ubahaye ubushobozi bwa mikoro, ndavuga no mu bundi buzima bwabo bwite, ashobora kuyobora ikipe neza, ariko hari abandi nzi yakomera agakora cyose, ariko nawe agakuramo Uwo agafaranga. muntu rero ushaka kuyobora neza Rayon Sport, kubera imbaraga ziri hano hanze, ziri hanze ya Rayon Sport, hagomba kujyaho undi muntu None se- hari w'intare utatega amatwi umuntu wo ku ruhande. Nta mugani naguciye Uwo muntu ataraboneka, wo kuri Rayon Sport uyu ntabwo munsi. Reka nguhe izakomera. nk'urugero. Ntekereza ko abareyo bangaga retired, ubu ngubu baramugarukiye ku kigero cya 80%. Ndavuga bamwanga kubera bamukundaga, abo ntitubabare, ariko bamuziraga bakaza kubona ibyakurikiyeho nyuma y'aho yigendeye, nibura 80% baramugarukiye. Cyane. Kuko niko kuri. Asigaje abantu b'abahezanguni babemera gato, niko tubita mu bukristo. Ngibyo nguko. Nuko rero nakubwiraga kuri izo analyse, njye ikintu cyose iyo kije mpita menya aho giturutse n'impamvu. Oya, nanjye maze Ntabwo ari ukukubeshya. Oya, nanjye maze Nawe ariko maze kugutyaza muri icyo kintu. Maze gukura mu ibyo bintu, kuko mpita mbibona njyewe aho byerekeza. Cyane rwose. Mbese nimwaha abantu shuwadiru tukagenda, muhereze abantu shuwadiru kugira ngo weekend aze gutangira. Ati muraho, nari navuze ko ntazongera kumva urubuga rw'imikino rw'umupira kubera byo numvise ejo. Nabonaga nta muntu uravugisha ukuri. Ukuri kwawe gutumye ngaruka. Ese njyewe ndibaza, babajwe nuko habujijwe bamwe gukoresha radiyo yabo? Simbyumva. Ese umutipe ati ese to bavuga ko bamwanga byarangiye bamuretse bamwihoreye? Ese rero igihe yatsindiye APR yayirushaga amafaranga? Sha, byagoye erega gutsinda muri football, ni strategy. Oya, ni strategy. Ingero ni nyinshi. Nyinshi cyane. Cyane. Ni ibyo. Uyu yagize ati, yitwa David, yagize ati: "Mwaramutse neza sha, nanjye Isuze nzuri. visi."